byiza kuri mwese mwese mukurikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwe tubageza amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira abatwara abagenzi ku magare mu mujyi wa Kigali baratabaza uko bakomeje gukorerwa ihohoterwa n'abashinzwe umutekano wabo kubera icyo amagare yacu bayajyana batirukane mu muhanda birangira tujya kuba saa 12 z'umugoroba none basigaye baza bakajya mu muhanda bakadufata saa 2 za mu gitondo Aho mu karere ka Ruhango umugore waruherutse kwishinganisha kuri ribu yishwa temaguwe cyaje kurangira mu kundi tabera bw'abamaso ugacukumbura ikihisha nyuma ya biriya bintu yakoreye Naho mu karere ka Rutsiro abaturage baravuga ko bahangayikijwe n'urubyiruko rwanga gukora rugatega abaturage bagafata n'abakobwa ku ngufu cyamye kuri matera mu gitondo gasanga nta materi hari bakuryamishije hasi uragira mu nzira gucizo sida naha nishoka uwo duhuye akivuga ataracira hasi ni gucyo kuko yutinze gatoya barakumanza ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola abandi kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze aya makuru kandi yakunywa live kuri Facebook akaba ari BTN TV Rwanda hari ababyeyi batishoboye bo mu karere ka Rusizi bahabwa agasaza neza none kuri bakaba barakuye ku rutonde ibyo bavuga ko biri kubagiraho ingaruka harimo no kwicwa n'inzara bagasaba ko ubuyobozi bwakongera bukabasubizaho reka byinshi kuri iyi nkuru kibaza Kimana Ernest Urugero n'uyu mukecuru mukabiro n'umukigero cy'imyaka 81 mu kagari ka Mashesha mu murenge wa Gitambi uvuga ko yahabwaga inkunga yasaza neza kuburyo ngo yaratangiye kubaka inzu muri iyo nkunga nyamara ngo mu minsi ishize yakuye kuri uru rutonde rwo kuyihabwa kubera ko afite umukobwa ufite imbaraga zo gukora nari nkunze n'udufaranga umusaza yampereza bakagame Paul yampaye udufaranga nuko twatumusindagije uyu mukecuru usaje ufite imyaka 88 n'umwe nkaba nicaye mu kibanza gusa kitagira umurima nta murima kigira noneho rero ubwo udufaranga nuko twazaga tumufasha tukansindagiza udufaranga bari bagiye bamba nane nkatisha nka karima udufaranga nguye mu kagura kenda ngatangira n'abana kuvuye ejo bwo ni fiti 1,300 ndi umwana tumva rero iyi nzu y'ibiti twaguze niko ndahura inzu reka tubumbishe ibigenge tubumbishe ibigenge inzu turayizamura yari yigeze hejuru kuyifunika none ubu naguze ubushobozi bwo kongera kuyifunika ubwo naringiye hari mvuga ngo kudufaranga n'ubatumva nze ndiyifunikishe ndangize nakingishe bune nishure nanjye mu gihe ntayo bamba ndataba nyine utatse gutyo ntabwo bambaye kandi nari nizeye ko ibyo nzashyiraho umukozi ibyo nzakomeza uyu mukobwa wakuye amata ku munwa mukabera avuga ko nta mikoro afite kuko afite abana bane arerana n'uyu mukecuru ntabwo nishoboye njye twabanaga mu nzu urufaranga bamuhaye tukarukoresha katugirira akamaro kandi nkabashimira n'umubyeyi wacu icyiciro cya mbere twe turimo narenze uko n'icya kabiri tuzakijyamo turi kwifuza ubwo bufasha bakuma bareba uko umubyeyi wacu yatugenza akamenya nyine uyu mukecuru wanjye nk'uko yahoraga dukora ubwo bufasha icyifuzo cy'uyu mukecuru n'uko yasubizwa inkunga
agakomeza kubaho neza kuri uyu mukobwa ngo kundi ufite umwana ngo ntakuriye ngo guhabwa amafaranga ngo umwana uzamutunga nimubwire rero namwe muri ababyeyi ukuntu umwana ufite abana bane bari mu ishuri biga kandi arabadiye nanjye akazaduka icyifuzo cyanyu ni uko nsaba ubufasha bakamubwa ubufasha bwanjye nanjye nkazamura inzu yanjye ikuzi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitambi Hagenimana Jean Dodie avuga ko uyu mugenerwabikorwa wasaza neza afite ubu abantu ushobora gukora akurwamo kuko ngo amabwiriza ahora avugururwa buri mwaka saza neza ni gahunda ya leta iriho yo gufasha batishoboye ariko kandi ari abakecuru bameze nk'aho bibana babana bonyine ariko buri mwaka amabwiriza agenda avugururwa kugira ngo muri uyu mwaka hamwe na isima by'akarere bari batugaragarije ko urugo rurimo umukecuru ahabwa saza neza ariko noneho akaba afite umwana mukuru cyangwa se abana n'abandi bana bashobora kumufasha icyo gihe akurwa muri iyi gahunda kubera n'urutonde rugari rw'abayihabwa ariko bitavuze ko abo bana cyangwa se abantu bakuru bari kumwe nabo atari abana umuntu mukuru babana tumushakira akazi muri ya gahunda ya viti ku buryo kubona bimutunga n'umukecuru bishobora kuba byamworohera kwa Mukabera bavuga ko ubufasha birabutezeho kwikura mu bukene ndetse bakaba bava mu cyiciro bakajya mu kindi Akimana Reste BTN TV igitambi mu karere ka Rusizi Koze Akimana Reste hari abaturage batuye mu murenge wa Ruhango mu karere ka Rutsiro kuri bavuga ko bahangayikishijwe n'urubyiruko rwanze gukora rukaba rwarahisemo inzira yo kwambura abaturage rimwe na rimwe bagafata no ku ngufu abagore n'abakobwa reka byinshi kuri inkuru tubibaze Jacques tuyishime Inabaturage bo mu murenge wa Ruhango wa karere ka Rutsiro bavuga ko ngo bahangikijwe n'ubyiruko rwanga gukora ngo bwa kwirarukishura mu bikorwa by'ubwambuzi ngo ndetse n'urugomo ndenga kamere. Icyo kibazo cy'abantu bari gutangira abantu cyane cyane biri gukunda kuba ku mugoroba aho urubyiruko rumwe na rumwe rwo muri aka karere ka Rutsiro kubera ikibazo cy'akazi bari gutangira abantu babambura ibyabo. Turakeka ikibazo kigeze kurundi rwego. Ikibazo cy'abajuraho inaha kirakomeye. Uri kugenda usindutse ugiye muri business runaka ubwo ugasanga nk'abasore nka batatu cyangwa bane ugasanga baragutangiye bamara kugutangira bakakwambura cyangwa se bakanaguteragura ibyuma matungo ukaba ufite itungo nk'ariya mu nzu mu gitondo ugasanga ntaryo ukaba uryamye kuri matera mu gitondo ugasanga nta materi ihari bakuryamishije hasi waba usize ukawunga kawe mu nzu nimba wone wari wakabonye ugasanga nako nakubakajyanye wabutashe uvuye mu kiraka nabwo andi wakore ndimo hari na cyane ibiro bibiri by'ibirayi bakabita babigukura ku mutwe bakabijyana uragira mu nzira gucizo sida bakomeza bavuga ko iyo bagutengiye bakabura icyo bagukuraho ngo bagutemagura bakagusiga wanengekaye iyo babuze ibintu baragutega nabi rimwe na rimwe bakaba banakugirira nabi kuko rimwe na rimwe baba bafite n'intwaro zikomeretse rimwe na rimwe baba bafite ibyuma bese ibyuma mbese nyine bisuba imwe tukuba mu buzima busanzwe dukunda gukoresha mu ngo zisa mu rugo nago bavuga ati byibura bafite intwaro zigezweho nta zindi ntwaro bafite ni gakondo bakaba bana kuniga bakoresheje imigozi ndajya naha nishoka uwo duhuye akivuga ataracira hasi ni gucyo kuko yutinda gatoya barakumanza nanone kandi bakomeza bavuga ko iyo uri umukobwa cyangwa umugore ngo bamare kukwambura bakagufata no ku ngufu bamaze kumufata baramwambura bamaze kumwambura bashaka kumufata ku ngufu cyakora yaranze babonye yanze bamuteragura ibyuma yagarukiye mu runda ko njye uwo mukobwa abana mu mpitijeho bari guturuka muri ako gace nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bahora bahangayikishijwe n'uru rubyiruko cyane cyane nkatwe buriya tuba duhangayikishijwe n'ubwoba tuba dufite kuko natwe ubwacu tuba dufite ubwoba yuko byibura natwe abo bantu batangira natwe bashobora kudutangira kuri uwo mugoroba bigatuma dutaha nta mutekano dufite bikanatuma dutakare rimwe na rimwe n'akazi dufite tukagacikirizamo ni icyo kibazo gusa ubundi na igakere ukuntu bimeze nahagera saa kumi n'imwe utari wata ubwo iyo bigeze utari wata uraraho wagiye tu cyangwa muri sati ukarara n'abazamu ku murongo wa telefone BTN TV iganira na Ruzindana Ladislas umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango yadusubije muri aya magambo agira ati ariko rero mu by'ukuri leta iba yakoze uko ishoboye kugira ngo yankadire urwo rubyiruko ruve muri iyo myumvire ariko n'abananiranye bajya bafatwa bakajya kwigishirizwa mu bigo mu kigo cya twigishirizamo peresore nk'izo
izgazi jana kama yoyo jambo hinge kushaka sepi shola mumuga ukiwa ezikiji kuharahati. Mubindi vugua na utoa jengo nuko muteka na ujiugo mdu sanju mizineza gusabaga sabuyozi kongo buka fasha guangani kibazo shirubzuruko ngurukomeza kuba hungabanya mngiterambiri. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Amakuru twateguye katiwe komerezi mu murenge wa Mugina mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo, aho umugabo yasanzwe we yimanitse mu mugozi yapfuye. Iby'urupfu rwe rushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa mu murenge wa Mugina, aho yatangaje ko uyu mugabo yiyahuye nyuma yo kubwira umugore we ngo azamurerere abana neza. Reka byinshi kuri iyi nkuru tubibaze Ndahiro Valence Papi afatanyije na Remy Ngabonziza. Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 25 z'ukwa 2023 nibwo hamenyekanye inkuru y'incamugongo y'urupfu rwa Ngoma Yubu w'imyaka 41 y'amavuko, wasanzwe mu cyumba cy'inzu yabanagamo n'umuryango we yiyahuye. Wasanzwe mu cyumba yifungiranye mu nzu yabanagamo n'umuryango we, ngaho yasanzwe mu kagozi yamaze kuva kuri yisi ya Rurema. Bamwe mu baturage bavuganye natwe ku murongo wa telefone badutangarije ko icyabateye intimba n'agahinda ngaruko Ngoma Yubu kuva yakwikira mu mugozi mu ijoro ryo ku itariki 24 rishyira 25, ubuyobozi bwanje kugera he iki kibazo cyabereye mu rugo iwe, bakicurugi bakamufata amafoto. Ariko ngo bikagera ku isaha y'isaa 6:25 z'amanywa, nta buyobozi bwari bwabatabara ndetse ngo babe banafata umwanzuro wo kuba nyakwigendera yashyingurwa. Nijoro dore ko ikibazo kimeze, tukimara kumenya amakuru bahamagaye ubuyobozi, yabikoze yikingiranye mu cyumba. Ubuyobozi bwaje mu gitondo mu icuruki basanga ko ari mu mugozi aramanitse, baranafotora gitifu baragenda. Na n'ubu umuntu ari mu nzu nta makuru yandi ngo bategereje ribu. Ese abaturage bafite ikibazo nyine, twe turashaka kubufasha kugira ngo leta izidukemure ikibazo, abaturage tumenye uko twifata. Yari umuntu usanzwe aho muri karitsiye winywera inzoga akanyuzamo agashwana n'umugore akagira gute, ariko twebwe icyo dushaka ni ukugira ngo ubuyobozi buze nibura bwohereza abaturage, niba ari ukumana ukamushyingura, niba se ari aho mutwandika abaturage baruhuke. Ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mugina Bwana Nsengiyumva Pierre Celestin, ashimangira ko ngo ubuyobozi bwatabaye ariko umurambo wa nyakwigendera ukaba utigeze ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro, ngo kuko ari cyo bavuganye n'imiryango bakaba bategereje gushyingura, ngo nayo kijyanye no gushyingura bigenwa n'umuryango. Byatumye tumubaza nimba baba bamenya amakuru y'icyaba cyatumye Ngoma Yubu yiyambura ubuzima. Mu ijwi rye avuga ko mu kiganiro bagiranye n'umuryango ngo Ngoma Yubu yari yabwiye umugore we ko arambiwe kuryamana nawe, ngo kandi akaba yari afite n'ikibyimba cyamuteraga uburibwe bukomeye. Ibyatumye yifungirana mu cyumba ngo mu ijwi abwira umugore ati uzanderera abana, ngo niko guhitamo amahuruge yishyira mu mugozi. Turabizi ko yiyahuye, ariko amakuru twamenye nuko yari afite uburwayi, nimaza kubwira umugore we ko kuryamana nawe bimubangamiye, umugore ajya mu kindi cyumba, nyuma aza kubwira umugore we ati uzanderera abana, ariko abimubwira yarangije gufunga. Nyuma rero umugore yatabaje biza kugaragara ko yahise yiyahura. Rero ubutabazi ubuyobozi bwahageze kandi ibigomba gukorwa byose byakozwe. Burya gushyingura umuryango niwo ufata umwanzuro w'igihe uzashyingurira, ariko ikibazo twagikurikiranye dufatanyije na RIBU kuva uyu munsi bafite uburenganzira bwo gushyingura. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mugina yaboneyeho kugira inama abaturage ko batakagombye kuzajya bihererana ibibazo bafitanye mu miryango, mu rwego rw'uko bakagombye kubagira inama ndetse bikanavugutirwa umuti ko kwiyambura ubuzima atari cyo cyemezo cya nyuma gikemura ibibazo. Nubwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge avuga ibi, ku ruhande rw'abaturage bavuga ko Ngoma Yubu ngo yari asanzwe adacana uwaka we n'umugore we, ngo kuko hari igihe yajya agasoma agasembuye ngo ubundi we n'umugore bagafatana mu mashingu. Ibyo bakeka ko amakimbirane ya hato na hato
ari kimwe mu byatumye ngoma y'ubu yishyira mu mugozi akiyambura ubuzima. Ni nkuru ya Remy Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Kamonyi. Tukiri muri intara y'Amajyepfo, Murenge wa Ntongo mu karere ka Ruhango, umugore wari uherutse kwishinganisha ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB avuga ko umugabo ashaka kuzamwica kuri ubu yasanzwe yishwe yatemaguwe. Abaturage basaba ko urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwakurikirana iby'uru rupfu. Reka byinshi kuri inkuru tubibaze Mahoro Samson. Yaranyirukankanye n'imodoka n'imodoka yaranyirukankanye ndamanuka mbona ndi ndengari ari buze kwegisa I'm gone ndamanutse ndamanuka ninjira hagarara kuri iyi arambwira ati reka hama hamwe nkugotomere hama hamwe nkugotomere nambwa ntugotome nawe bakugotome ngo bandise. Ku wa gatatu w'icyumweru cyashize nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ntongwe, umunyamakuru wa BTN TV yabagejejeho inkuru y'umuturage witwa Hitimana Anastasia watakambiraga inzego zitandukanye ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngatabarwe mu maguru mashya, dore ko ari no kwishinganisha mu nzego zitandukanye. Avuga yuko ngo umugabo witwa Muhinda Dawidi ngamuhoza ku nkeke umunsi ku munsi kugeza naho ngamukubita, nyamara ariko ngo yamuregera inzego zitandukanye ntizigire icyo zimufasha. Uyu mubyeyi witwa Hitimana Anastasia aya magingo nakiri mu mwuka w'abazima kuko yamaze kwicwa. Uriya mubyeyi wapfuye yari mukuru wanjye twosibere rimwe. Ibi bijya kuba yarabanje ari ishinganisha. Ishinganisha muri RIB, ishinganisha ku nzego za televiziyo, ishinganisha mu nzego z'umutekano. Ariko byarangiye bamutema gushya. Ugereranyije n'ukuntu yatakambye agatakambira RIB agatakambira abashinzwe umutekano akishinganisha, ubona ko hari ikibiri inyuma. Ariko ndabasabye baturage, musura umuryango wapfushije, musura na Fortunata ufite umwana wamukiye. Uyu nyakwigendera Hitimana Anastasia kwa gatatu w'icyumweru cyashize nkuru BTN TV yabagezagaho yavugaga yuko ngahora atotezwa n'uyu mugabo witwa Muhinda Dawidi ngamushinja yuko ngari umurozi ndetse ngarugo umuryango we. Ni nyuma yuko umugore ngo wa Muhinda Dawidi ngo yasenze akerekwa avuga yuko ngo uyu mugore ngari ubarugira umuryango. Ibyatumye ngo uyu mugabo witwa Muhinda Dawidi ngamuhoza ku nkeke akamukubita. Ariko abakozi ngo ba Muhinda Dawidi ngo baje gukora igisa nk'imyigaragambyo maze ngo batangira umubyeyi mu muhanda bamubwira ko ngo nadafunguza uyu mugabo witwa Muhinda Dawidi ngo baza kumwereka. Uyu mubyeyi ngo yakuyemo telefone ngo maze atangira kuba kamera ari coding ibyo bavuga. Umwe ngamuca muri humye agenda azana umuhoro ubundi amukubitisha mu ijosi tamukubita no mu mutwe. Uyu mubyeyi aratemagurwa karahava maze ahasiga ubuzima. Uwakoze ibi ngo yahise yigamba ku mugaragaro muri aka gasantere avuga yuko ngo amaze kwica umugore witwa Hitimana Anastasia maze ngabyigambira mu mbaga y'abaturage. Yewe nari mvuye mu kazi mageze nsanga abahungu barimo barabyina mu muhanda. Kandi abahungu barimo babyina mu muhanda bavuga ngo bazajya gusura muzeheje. Havuyemo umuhungu umwe akomeza azasatira mu mukecuru ngo nyakwigendera aramubaza ati ariko siko niba ubyina usanga ubundi ibyo ni ibiki mwatsanye ni pawa igarutse ni ibiki muri. Ababyinaga harimo n'abagore harimo n'abandi bantu b'abana benshi barigende hasigara umuntu umwe. Uwo nguwo umwe we asigara avuga ati wowe uri mama wacu ariko nubwo uri mama wacu uri mubi uri umugome sari kuko byamera kose turamuzana. Byaje kurangira muko nawe si n'abatayimbona kuko nta muntu muzima umusore w'imyaka 25 26 aba atariyanga ku buryo yagenda agatema umuntu ntacyo bapfa. Umuhungu yaje abereye nyina wabo aratembagura aracoca ararangiza
bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga yuko ngo intande yo kugira ngo uyu muntu yicwe byaturutse kuri Muhinda Dawidi aho bikekwa ko ngo yaba yaratanze amafaranga muri aba bakozi kugira ngo maze ngo uyu mugore yicwe kuri iki cyumweru byaramarira n'agahinda kenshi bashyinguranya kwigendera Hitimana Anastasia bamwe mu baturage ndetse nabo mu muryango wa nyakwigendera barifuza yuko ngo bahabwe ubutabera maze ngo yukubwe Imana Tiyofiri akahanirwa icyaha yakoze cyo kwica umuntu ndetse ngo barifuza no kuzamenya icyo yajijije nyakwigendera kandi yarasanzwe ari nyina wabo baturage rwose iyo karitsiye yangaguye mu mama bose bumva bose babaha igihano ubu mu mudugudu harimo abantu benshi ubu mu rugo twegeranye bavuze induru n'isoko ngo numve ibyabaye nabona binaniye ngo muruze nabandi bahaze turamushyinguye rero ariko icyo dusaba turasaba ko ubutabera bw'abamaso bugacukumbura ikihishe nyuma ya biriya bintu yakorewe Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ntongwe nayo Jean Marie Vianney aganira na BTN TV avuga ko ngo uyu keko wo kwicanya kwigendera yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenza cyarwibu ndetse ngo n'uyu bari basanzwe bafite nyamakimbirane uyari yaramaze gufatwa ngibi byose bizakorwa mu iperereza n'urwego rw'ubugenza cyarwibu yasabye abaturage gukomeza kwirinda amakimbirane nkaya akunze kuvamo impfu nk'izi zitunguranye bakoze icyaha yarafashwe ayimo ko utabera afungiye kuri station ya police ya Ntongwe hanyuma ubugenza cyaha RIB irimo irakora iperereza yimbitse rimenye impamvu zamuteye kwica nyakwigendera ntabwo twajya mu mwanya w'ubutabera tureke ubutabera bukora akazi kabwo ubwo abafite aho bakekwa mu maboko y'ubutabera bafungiye kuri police station ya Ntongwe ni bangahe bafungiye abantu babiri mu mbaga y'abaturage benshi batandukanye bari baje gushyingura umurambo wa nyakwigendera byaramarira n'agahinda kenshi akana kumiro kabereye mu karere ka Ruhango kumva umugore wari umaze igihe kinini yishinganisha mu nzego zitandukanye yaje kwicwa atemaguwe nyakwigendera Hitimana Anastasia yitabye Imana ari mu kigero cy'imyaka 54 asize abana batatu Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Ntongwe ndi mu kagari ka Nyakabungo ndi mu ntara ya Majyepfo cyayo makuru havugwa hano mu Rwanda n'amakuru yo kunyura live kuri Facebook akaba ari BTN TV Rwanda abaturage b'umurenge wa Rusaso mu karere ka Gakenye mu ntara y'Amajyaruguru baravuga ko bahangayikishwe n'ikibazo cy'ibisambo biri kubiba ku manywa y'ihangu bagasaba ko ubuyobozi bwagira icyo bikoraho ni mu gihe kwa y'ubuyobozi bw'aka karere ka Gakenye bwo butangaza kuko iki kibazo gihari ariko kandi bagiye kugishakira umuturambye byinshi kuri inkuru na Gaston Irembere abandi bantu bapfumure inzu barahari harimo umukecuru n'inyogokuru yitwa Nyiraburo Yuriana akaza umukecuru witwa Leya hari n'undi witwa Gusimbuka Nejadamuru uyu muturage arimo ararondura umubare utari muto w'abaturage bameze kwiba muri aka gace mu gihe kitarinze ukwezi kumwe akaza uwitwa Berete akaza uwitwa Nyirabasirimu akaza n'undi witwa Nkurunziza bamukumure butike aza undi witwa Nzitukuze Alfonsi Mukurarinda Ezekiel turi ku mana Shadarake n'undi witwa Nkundimana Protasi abo bose babapfumuriye amazu ubwo tubaze ibintu babakuye ahantu muri rusange mu mirima no mu yandi matungo byo na wabara abo nkubwiye barenga 10 nabo bapfumuriye inzu kandi baye muri iki gihe kitarenze ukwezi ubuyobozi bacu bubibona ntibugire icyo bubikoraho yo ubuyobozi buhageze bandika nkete bukigendera ubwo baragufashije ni igipapuro bakandikira bakaguha nago babikurikirana nk'abayobozi bagenzi be nabo baravuga ko muri aka gace hadutse abajura babazengereje aha aba bajura badatinya kuza mu ngo z'abaturage ku manywa y'ihangu bagatubara amazu maze bakiba iki ngaka ari ikibazo kibangamye aba baturage b'umudugudu wa Kibaya akagari ka Gataba mu murenge wa Rusasa wa karere ka Gakenye kuko ngo ubuyobozi butandu bwabatereranye muri iki kibazo ubuyobozi bwaradutereranye kuko ntacyo bubikoraho kuko nago bapfumura inzu zirenga 20 mu gihe cy'ukwezi kumwe ubuyobozi butagize icyo bukoraho uvuge ngo baradufasha abayobozi kwezi kwa mbere ku itariki ya mbere kwezi kwa mbere baranyiba nundi banyiba ku isabato nundi isabato ikurikiyeho hafi ku itariki 8 babangira baraza baranyiba baraza bantwara ibintu
icyo gihe tubwira abayobozi b'imidugudu niyo dutanze raporo guca ntago badutabara abayobozi baduterana ku iki kibazo cy'ibisambo inaha bari kubomara amazu bakiba ibishyimbo bakiba amaradiyo bakiba amatelefoni mbese umuntu wese ufite akantu mu nzu imyenda bari kuyijana bacunga buri muturage wese bakaneka babona aragiye mu mirimo bakaza bakamwita ibisambo birandambiye no kureba ni umukecuru nagendaga nkagenda ndi mu rugo njyenyine nkakinga ibisambo bigeze aho biraza urugi byarapfumuye munsi y'urugi biratindura urukuta bija mu nzu imyaka birajana bimaze gupfumuramo gatatu aba baturage barasaba inzego z'ubuyobozi guhagurukira iki kibazo cy'ibisambo byabayogoje hagafatwa ingamba zikaze zo kubikumira ndetse no kubihashya icyo abayobozi badufasha ni uko badufasha bakatuha ubuvugizi bwo hejuru noneho baba kuduha ubuvugizi bwo hejuru bakaza gufata ibyo bisambo bakabijyana none abaturage bakagira umutekano bumva ko babajyana bakabaheza kuko iyo aramutse yagiye umutekano uraboneka mu mudugudu icyo nasaba abayobozi ni uko nk'abayobozi bamaze kumenya iki kibazo cyabaye bakwiriye kudufasha tugafatanya dufatanije nabo kugira ngo dushake umutekano ariko aba bantu tutari kumwe nabo tuza kuri ibyo bisambo ntabidukuremo wenda bakatugira bitazanye no kwica umuntu ntabwo umuntu akagisanga muza akacyica ahubwo abayobozi bakabitugira icyo nsaba meya w'akarere ka Gakenke ni uko adufashije bakazana n'inzego zishinzwe umutekano ibyo bisambo birahari n'ubu biri mu mudugudu bakabijyana muri taranziti nko bafungira abandi bagaherayo nk'uko bajya babigenza mu tundi turere umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Gakenke niyo nsenga Aime Francois nawe yemeje ko iki kibazo cy'ubujura muri uyu murenge wa Rusasa gihari koko gusa ngo ku bufatanye n'abaturage hagiye gufatwa ingamba zikaze zo guhangana n'icyo kibazo cy'ubujura bukabije busigaye bukorwa no ku manywa y'ihangu icyo kibazo koko kirahari ibyo byose kiri kugaragara cyane cyane mu murenge wa Rusasa cyane cyane hari ubujura bwo gutobora amazu ubujura bwo kwiba amatungo bivuga ngo rero muri Rusasa hagomba kuba hari ikibazo cy'indiri y'abajura nk'abo ngabo ariko twamaze kukiganira n'inzego z'umutekano ku buryo hagiye kwitabwaho by'umwihariko tukaba duhumuriza abaturage ariko nabo icya mbere tubasaba kutirara bakarara amarondo nk'uko ubundi umutekano bagomba kuwicungira noneho ahubwo bafata abo basa ibyo bisambo ahubwo bakabaza leta bati ko twabafashe mwabahanyemo ngira ngo nicyo gikomeye icyo tubasaba nibagerageza kwicungira umutekano barara amarondo kuko abo bajura bariba nijoro kandi nibahindura bakaza kwiba ku manwa bahengera yenda ko abantu bagiye mu mirimo icyo nacyo kigomba gutekerezwa ku buryo no ku manwa abantu barinda umutekano mu kinyarwanda baravuga ngo iyo abarinzi bagiye inama inyoni nazo zijya indi ni ukuvuga ngo rero niba barabonye yuko umutekano wa nijoro uba ukajijwe noneho bagahindura ku manwa ubwo birasaba no kumanwa naho kuwo mutekano nawo abaturage dutekereza uko tugomba kuwucunga niba abantu bagiye mu mirima ukagira abandi nanone basigara bari kureberera abagiye guhinga kugira ngo umutekano w'abantu n'ibintu urushaho kubahiriza icyo kibazo rero tugiye kugikurikirana ku buryo urabonera igisubizo cyiza kubera uburyo aba baturage bavuga ko ibyo bisambo byabajogoroje cyane kandi biza byitwaje intwaro gakondo iyo uganiriye n'aba baturage ubwabo bivugira ko igisigaye nabo ari ukujya bahora biteguye ku buryo ngo mu gihe batewe n'ibyo bisambo ari ugusabana amagara kuko ngo nta kundi byagenda twabihakana yuko arabutse nsanze mu nzu niteguye mfite nk'ikintu niteguye nkamwe atanyishe namwica Gaston Nirembere BTN TV aho abatwara abagenzi ku magare hano mu mujyi wa Kigali bo baravuga ko bakomeje guhohoterwa n'abashinzwe umutekano wabo dore ko babafatira amagare bakayashyikiriza polisi ikayafunga amezi agera kuri ane ibyo bafata nk'akarengane inkuru irambuye na Ndahiro Valens Papi ugurisha isambu uteganya kuvuga ati reka ngura akagare njya guhigira umuryango kubera icyo amagare yacu bayajyana batirukane mu muhanda birangira tujya kuba saa kumi n'ebyiri z'umugoroba none basigaye baza bakajya mu muhanda bakadufata saa mbiri za mu gitondo
tuba turi gutwara abantu bagiye mu kazi turi gushaka no gutunga imiryango. Ibi ni bimwe mu byatangajwe n'abakora akazi ko gutwara abagenzi ku magare mu mujyi wa Kigali nyuma y'igihe kingana n'umunsi umwe bakoranye inama na polisi ibashishikariza kubahiriza amategeko y'umuhanda ndetse bakanababwira aho batagomba kurenga mu kazi kabo. Ariko kuri ubu ngo ikibashenguye umutima nyuma yo kubaha amabwiriza y'uko bagomba kuzajya bava mu muhanda ku isaha 12 z'umugoroba ngo batungwe no kubona ku isaha 2 za mu gitondo bafatwa na polisi amagare yabo akajya gufungwa. Ikindi bagarukwaho nk'imbogamizi ngo nuko iyo rifunzwe udashobora gutanga amande ngo ube warihabwa ngo kuko rigomba gufungwa igihe kingana n'amezi 2 cyangwa amezi 4 ukabona kurisubizwa. Ibyo bavuga ko ngo bishobora gutuma bahita binjira ibijyanye n'ingeso z'ubujura ngo mu gihe bari bashatse icyo bakora ngo kibateze imbere gufata igare bagatanga ameza ni kandi ameza nta kintu wabugira umunyonzi avuyemo narashaka icyo kurya. Ayo meza ni rero ntabwo uzategereza uri Kigali uzaburara heza ntabwo uzajya mu cyaro nani tukifite icyo gihe. Icyo gihe rero ni ukuvuga ngo zicara ku muhanda n'uhumire n'ubona icyo kurya ujye nta kundi wabikora urajyana 10,000 nibaguye igare uhagwa ameza 2 cyangwa uhagwa ameza nk'ubu baduhaye ane ameza ane tuzaba turimo dukora iki. Ahubwo abapolisi bagakwiriye kugira ahantu duhagarara batatu bangamiye ngo saa 12 twebwe saa 12 ababa bagiye gukora nibwo baba bashaka gutaha bataha hagati ya saa 12 na saa moya. Hano hantu bari kudushyira ni hatoya cyane kandi muri sitasiyo kandi twebwe ahantu dukura abagenzi ni hano muri uyu muhanda ni naho tunarira. Iyi niyo mbehe yacu twebwe ahubwo mutuvugane bo barishinga kunoze ku kazi kabo nibarebe kuri twebwe dutunze abagore n'abana nibamara kutwirukana mu muhanda umuntu azajya akora azakorera he cyangwa bareba kandi kazi baduha babone kudukura mu muhanda. Naho ibyo ngibyo nimba bavuga ngo twiteze imbere bakaba bari kuduteza inyuma ibyo bintu birashoboka. Baduhaye gutaha saa 12 z'umugoroba none basigaye baza bakajya mu muhanda bakadufata saa 2 za mu gitondo ke tuba turi gutwara abantu bagiye mu kazi turi gushaka ibyo gutunga imiryango. Nibanzure bavuga ati ahubwo buduciye mu muhanda birarangiye tumenye icyo gukora uzagura igare uretse kuba marine nabwo bongere bakwirukankane niducapure telefone nabwo ngo wabaye igisambo mutuvuganire nkamwe mubasha kugerayo. Uzagura akagare ugurishije 8 uze guhiga ugira ngo uhigire umuryango birirwe bakwirukankana guherane ebyiri kugeza saa 12 nanone nta gukora none barangize ngo twiteze imbere naraguze igare ngira ngo mbone uko niteze imbere bikaba byanze none tutayisambo none wemaga ugurisha isambu uteganya kuvuga ati reka ngure akagare njye guhigira umuryango kubera icyo amagare yacu bayajyana batwirukane mu muhanda birangira tujya kuba bajugumurabisambo nimba bashaka ko bamwe na bamwe biva nimba bamwe na bamwe bashaka ko biva nibakomeze bakore ibi bintu kuko ibi bintu ntago ari byo bo barebe ku buzima bwacu twebwe niyo badukoresheje n'inama nta nubwo baduha umwanya ngo tubanze tubabwire ikibazo cyakagombye kuba gihari muve mu nzira muve mu muhanda ubu ngubu ngenzanye akazi ko gatoya ibara ryanjye bararifashe barambwiye byibura batanga imbabazi akareka umuzigo banyabugaza mu gihe barambwiye ngo napakiye ibintu birenze ikanaga n'umunani cyane ushaka kugira ngo kamera yo kubona ni gato cyane pe ngo kuba bagira n'inama na polisi bajya kubaza ibibazo byabo ntibyumvwe ni kimwe mu bituma batotezwa ntibabone ubarenganura. Icyifuzo dufite ni uko batureka tugakora kuko ntabwo twebwe turi ibinani hano iki gihugu cy'u Rwanda gikora ibintu byinshi ntabwo twebwe abanyonzi turi abantu turi akantu gatoya ku buryo tutabananira ntabwo twiye tunana ahubwo nibatubwire ngo nk'uko abamotari babashakiye icyapa nibaduhereze icyapa duparikamo neza turagera ku kinyoni bakadufata twagera mu nzove nabo bakadufata twagera mu gatsata bakadufata ahantu hose baratangatanze nta hantu na hamwe wabona ukwepera igare ngo ugende ujye gukora nimba batadushaka ikigare basi nibatobore bavuge uzanye ijambo rivaze icyo kibazo barakubwira ngo ibyo turabizi ni muceceke ntabwo batuma twebwe tubaza ibibazo byacu bo baratubaza twe ntitubabaze baratugenera nibo badutumiza inama bakadupangira ibyo batubwira. Ubwo yakoranaga inama n'aba banyonzi ku wa gatandatu w'icyumweru dusoje Boniface Rutikanga umuvugizi wa polisi y'u Rwanda yari yagize icyo abwira aba banyonzi ndetse n'icyo babifuzaho. Icyo twabasabye ni uko batagira hariya gare iri n'ariya mihanda uvuye ku giti cy'inyoni
akagarukira hariya kuri wa muhanda ukata wa Paruru, uvuye Gasyata akagarukira ku kiraro, uvuye Paruru ku kinamba cya Kakiru akagarukira ku mashyirahamwe hariya bacuruza indaga, gutyo kugira ngo hariya hagati uvuye mu modoka ashaka ko yifashisha igari kugira ngo agere yajya arisanga kuriri. Icyo amasaha kuyoheza byo ni ngombwa, buriya umubiri cyangwa guta ubuzima birahenze kurusha ikindi icyo ari cyo cyose umuntu yakubwira. Sinzi ko hari uwavuga ngo hari ubona icyo simbura ubuzima, ayo masaha rero uzabirengaho, ntabwo twifuza ko tugera aho ngaho, ubundi ntabwo twakora tuvuga icyo, ni uko nyine bizakorwa, uzabirengaho bizakorwa, azahanwa mu buryo buhambaye, n'igare twarifatira tukagira ibyo tubanza kumvikana mbere y'uko sura mu rugo. Ariko turakanguraho n'abatwara ariya magare nabo bitwararike, kuko mbere y'uko agiye nk'umupolisi nzi aha ngaha hakangurira agaciro k'ubuzima bw'umuntu, umuntu muri bwite agomba kubanza kubyiyumvamo mbere na mbere ko afite inshingano zo kurinda ubuzima bwe ariko akarinda n'ubuzima bw'undi muntu. Icyifuzo nyamukuru cy'aba batwara abagenzi ku magare bavuga ko batakagombye gushyamirana n'abashinzwe umutekano wabo cyangwa se abazwi nk'abasekirite, ahubwo ngo polisi ndetse n'izindi nzego zikaba zabafasha guhabwa amaparikingi azwi mu rwego rwo kwirinda ihohoterwa bakomeza gukorerwa na bamwe mu bapolisi ndetse n'abashinzwe umutekano w'abanyonzi muri rusange. BTN TV mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Umubyeyi witwa Ingabire Diane yashimiye ubuyobozi bwa BTN TV ndetse na DDoS ni nyuma yo guhabwa Minerva yatsindiye muri tombora Itanduine. Uyu mubyeyi avuga ko yari amaze iminsi mu bitaro arwaye atazi niba umwana we azajya kwiga. Reka byinshi kuri inkuru tubibaze barusha imwe bihoye iki Kevin Christian. Chote gayera. Mwakabere. Kore voix des anges. Ni mama. Ndagukunda. Biseruka Abdul Karim wari uhagarariye uruganda rwa DDoS ubwo Ingabire Diane akaba umubyeyi wa Nshuti Gayera yashyikirizwaga amafaranga 100,000 ya Minerval. Uyu mwana yatsindiye nyuma yo kurya DDoS akabona mitike yamwinjije muri tombora. Biseruka avuga ko iyi gahunda yatekerejwe mu rwego rw'ubufatanye bwa BTN ndetse na DDoS hagamijwe gufasha abana bitari ukurya DDoS no kuzikunda gusa, ahubwo banabone indi nyungu ibagarukiye ivuye muri DDoS bakunda. Igihe iyo abana baje muri vacances abantu bahita batangira gutekereza kuri Minerval z'abana n'ibindi. Twaje gusanga rero ku bufatanye hagati ya BTN ndetse na DDoS ibyo dukora ari ngombwa ko hazajya hagira ikivamo kugira ngo abanyarwanda muri rusange babashe kubona support mu buryo bugiye butandukanye. Ubundi gahunda uko ikorwa, abana bashishikarizwa kurya DDoS, ababyeyi bagashishikarizwa kugurira abana babo DDoS. DDoS igura amafaranga 200,000 haba kwa Kadogo, haba kwa Murokore, haba ngo ndavuga mu mabutike mu makaritsiye, haba mu marimentation hose hirya no hino. DDoS ni amafaranga 200,000. DDoS rero yatekereje ko abayirya bagomba kugira ikintu kibagarukira mu buryo bwo kubafasha. Ingabire Diane umubyeyi wa Nshuti Gayera wasazwe n'ibyishimo nyuma yo kwakira aya mafaranga avuga ko agiye kumufasha cyane mu myigire y'umwana we bitewe n'uko ngo muri ibi biruhuko imikorere itigeze igenda neza kuko yararwaye ngo na cyane ko ahamagarwa amenyeshwa aya makuru yarari mu bitaro. Ndishimye cyane pe, ni umugisha, mva biba bigoye amafaranga y'ishuri n'ubukene buri hano hanze ntabwo byoroshye. Ndishimye cyane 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 ariko Imana iwahe umugisha. Nari maze iminsi ndwaye bamamagaye ndi kwa muganga, mva narishimye ndariba, mva mbese baramamagaye kuko agapapuro yari yakabonye mfata nimero ziriho ndahamagara bambwira uko mbigenze, uko nohereza kuri WhatsApp ndabikora, arambwira ngo nzategereze. Ubwo nyine narabyizeye kubera ibyo nari nabanje gukora mbere, ntabwo nigeze ntekereza ko ari buteka mutwe. Yarikenewe cyane kuko nari maze igihe ndwaye nakora. Urumva Imana ibahe umugisha. Ni byiza pe, muradufasha.
birafasha abantu benshi imana ibaho umugisha ubuyobozi bwa didosiye TNTV mwese imana ibaho umugisha biseruka Abdul Karim avuga ko iyi gahunda yatombora igikomeje icyakozwe uyu munsi kwa rugusoza gahunda yo mu biruhuko basanzwe bafatanyamo n'abana babaha ibikoresho bitandukanye by'ishuri amakaye ibikapu inkweto imyenda imipira yo kwidagadura ndetse bigasozwa na Minerval avuga ko iyi gahunda igiye gukomeza n'ubundi nkuko bisanzwe hatsindirwa ibindi bihembo bitandukanye nyuma yuko abana basubiye ku ishuri no kuri uyu wa mbere kuva kuri uyu wa mbere tombora irakomeje uretse ko turaza kwibanda cyane mu gutanga amafaranga kugira ngo abantu babashe no kubona erega ushobora kubora iyi didosi ukabona nayo kugura ibirayi ukabona nayo kugura umuceri kuba watsinze wariye didosi ya 200 ukaba wabona amafaranga yo kugura ibiro bingahe by'umuceri ni ikintu kinezeza ariko uretse ibyo ngibyo harimo amaradiyo harimo amagare harimo amateleviziyo ibyo byose rero birakomeje muri iki gihe tombora ya didosi ntabwo ihagaze tombora ya didosi irakomeje ubutombora igiye gukomeza ariko Minerval yo twabaherekeje gusa tuzajya dukomeza tubaherekeze kugira ngo babone na Jean de Poche ku ishuri babone n'uburyo bwo kubaho muri tombora yabo ya buri munsi mukomeze mukurikirane BTN mu biganiro bitandukanye mu makuru n'ibindi ariko by'umwihariko iyi tombora ya didosi kuri BTN ntizajya ibacika mukomeze muri iyo didosi turyoherwe hanyuma karushwo tunatombora gahunda ya tombora ya didosi itambuka kuri BTN buri wa mbere kugeza kuwa gatanu isa 12:45 kugeza saa moya ndetse no kuwa gatandatu isa 12 zuzuye kugeza isa 12:30 z'umugoroba ibarusha imwe biwe Kevin Christian BTN TV I Kigali Ninaha dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Yves ari ku buhanga bw'ibyuma reka nshimire kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo bagereho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda